Iby'abanyeshuri nta nubwo byari byarangije. Bakerewe nabo ko barambona. Mbe nirebera amatangazo bashizeho ko ndategereje gake. Yewe yose ntabwo ari cyane, ariko se wakwigira hasi? Umva mbere nk'ibyo ntabwo bigize. N'ubu se afite imyaka yo kwiga iby'imyuga? Abandi se mubasize? Ubundi wamuteruye ko ari umwana wamuteruye? Oya, abandi bari kuza metero. Ndabona batinze. Turakomeye. Mwe mugiye tubategereje, ngiye kuba nandukanye by'umwaji. Oya, ahubwo amatangazo twarayabonye, ariko ntabwo badusobanuriye ukuntu bizagenda n'ibisabwa, ntabyo tuzi. Igisabwa ubundi ni telefone ya smart, kuko amatangazo bazaza bayohereza kuri WhatsApp. Smart ko sihenzera? Zikoraga ngahe? Ntabwo ari make, ntabwo ari menshi cyane. Nangahe? Nawe mwaziduhamwo inkunga se? Oya, none se ubu twabigisha ku buntu, tukabagura n'ibikoresho? Nangahe nkira? Oya, muzajye kubaza mu isoko, buri wese ashobora kugura bitewe n'amafaranga. Akamashini ni nka 2000. Oya, 2000 ibi bigura ni matushe. Rero kadutegereza abandi baze twandikire rimwe, ubuse wowe ayo mafaranga. Ariko cicikambara cicikambara, iya make nangahe? Iy'amake iyakoze ni 50. Data we, amafaranga igice. Amafaranga 1000. Amakongomani cyangwa abanyarwanda? Ntabwo byashoboka. Amakongomani cyangwa Ni abanyarwanda? abanyarwanda. Ntabwo byashoboka njye. Bagize bitashoboka, ntari tuzaduha nimero yawe tujye tubyohereza muri message nimba wabona. Iwacu ntabwo mujye iriya bariya witwa. Bizavamo. Umujyambere. Nuko mwakerewe, buri munsi ngo byabategereje. Aba ngase bahageze ryari? Bahageze kare, umwana mwadukerewe. Kabaye. Mwiriwe neza. Rero ukuntu bisuzugura ngo mwiriwe mw'iki gitondo. Yego, musigaye nawe ushaka imyaka yo kwiga. Mwari ukwiga hano mu myuga. Witeza akavuyo utani biterwa muzaza. Ye, ntawamwanga ko babyeyi banyishyuriye amafaranga. Reka uzajya usubiraho bajye kukwigisha kenya. Urashize none. None se barabibishuriye ngo mujye mutereza abandi bafite gahunda? Dore bikwiye, ngewe nta mwankanga ahangaha, ngewe mu rugo barazi ko ndi hano. Umva, twagusohora ntugire ngo twe twazindutse ahangaha. Amafaranga mwebwe. Yewe, datiya yanga muri Muceceke mwese, uteze akavuyo, dore amasaha yanyu, muhagarare aho ngaho. Amasasu twige. Reka twige. Kiriya kibazo cyandika. Ariko mwaje guteza akavuyo. Ifi ni Icyongereza ngo ifinishi, ngo ni ifi, ni ifi, ni ifi, ifinishi. Ariko mwe nyine ririya jambo mwe, ririya jambo high high school high six gatandatu bararifashije rirananira, ariko nubwo ari imyuga mwe muba mwarize. Mumanze. Ni ifi, ni ifi, ifinishi, ni ifi, ifinishi ngata. Oya, ngo mureke guteza akavuyo, ngo baratangiye gikagorwa. Bya kera Menya abanyeshuri Niyo mwakwandika uyu muntu ngenda abana rukavuga Icyongereza kugira tuzigane mwese nabo. Ntabwo bibuze koroha. Banyita ndaguteta uzire Icyongereza. Gabanya akavuyo. Ibi icyo birakora. Oya, vuga izina ryawe irindi. Ngenda gusetsa, ngiye nshaka kuziga umwuga wo gucukura inangibagiwe, ariko iryo ngiryo niryo baragota, umwuga wo gucukura ibijumba. Oya. Muri rino, muri runonko. Ntuzagike. Umwuga wo gucukura ibijumba, rekera ubundi wagisohora. Oya, wabwira izina ry'ababyeyi bawe. Ngenda gusetsa. Ntabwo bibuze koroha. Si umuterese we bamuvanye he? Ubwo mwarize ntabwo muzi neza. Burya mani iziye yaguze. Wowe witwa nde? Wowe. Irebera kwa kiriya kintu iki ngiki. Nyine. Biriya ntabwo bibuze koroha. Icyuma, icyuma. Ibyo bintu mwabonye ku muhanda rero, hano ntabwo ari ku muhanda, mukumva hano hari abashinzwe umutekano babakazana bakajya kubavura. Ni wowe gusakuza, wowe ratangira izina ryawe. Kuko ruzike ejo bundi naringize ngo yandura ubwenge. Wewe witwa nde? Njyewe banyita agashushu, hishaga ibintu bigashyuha neza, bigashyuha inkotanyi. Abanyeshuri bo bazanye babakuye. Ushyuha mu biki? Ishyuhaga mu bintu bigashyuha. Ngo mucyuze ngo. Oye, mu mazi ni abashyira mu mazi. Mama yakuriye n'ikirago na kino kiringi bijya biriya ni ibi. Kabaye. Ngo ni sikweya. We mwaceceka, wambwira witwa nde? Jewe banyita Bibuze koroha. Rufa. Wewe witwa nde? Gatatu. Abanyeshuri nta kinyabupfura. Rufa. Rufine. Aha. Wowe witwa nde? Rufa numvaga ari umuntu wagira amabinga. Anyita Rufonse. Gisa neza cyane. Rufonsi ni amazina adafanguraga ibitoki. Ni nawe umucanga. Umucanga n'ibintu by'ibintu. Ngo muceceke twumvikane. Uretse kubandika hari undi wenda waba ufite ikibazo. Ngewe ikibazo burya mfite, baravuze ngo mu rugo barambwiye ati: "Gashuhe rero ugiye kwiga uzavuga Icyongereza." Ariko hari ikintu ngewe nashatse gusobanuza, Icyongereza cyo kuvuga ngo Kabaye. Ifinishi. Nanjye ndagiye ikibazo. Noneho nshaka ukisobanura mbere yuko twakwiga imyuga, kugira ngo nzajye mu rugo nanjye ndi kukavuga yamenye ko yishyuye amafaranga gukora. Ntabwo bavuga ifu. Naceceka, ahubwo iby'ishuri twari kwiga ko ari imyuga. Nyine afite ikibazo ashaka ko kimusubiza. Ntabwo ari ifinishi, bavuga finish yo kurangiza. Oh, kurangiza kwiga. Kurangiza ikintu cyose, icyo ari cyo cyose waba uri gukora ni ukurangiza. Burya mvuze gutya. Nawe metere. Undi ufite ikibazo? Kanye. Fine, thank you. Kanye. Icyongereza kigiye, ariko muvuye mu mihanda. Oya, muri garden baratubwiraga fukayi fukayi. Ntarengwa, ndaza kubasubiza. Nanjye. Bo ikibazo ni gute umuntu ufite Oya, good morning. Umuntu ufite Icyongereza mu mutwe yumva uremeye. Gupima ibiro bingahe? Baravuze ngo ni 50, ngo ni 50. Yasumba ruriya rurimi rufite mu mutwe kugira ngo n'umutwe wumve. Oya, nta birenze, wumvaga ari nk'ibisanzwe. Ni nk'uwo mutwe wawe. Ni iki gifunga kiba? Uko uzi Ikinyarwanda niko Icyongereza nako wakumva. None se hari akanya garangiza? Icyongereza. Hari akabazo nakubajije dutangira ntiwakazi. High Aravuga finish. Six, ishuri hari ako numvisigamo. Ishuri ni hahandi Twigiraga ishuri ni rino ishuri n'abandi babazi. Mubaze ngo gushona ni gushona iyo. Shona. Ushona ko kudoda imyenda. Oya, ni shona. Oya, gushona. Ni shona. Gushona. Kera kuyajyana n'umusitari gushona. Ni maboso akagiye afata. Ibyo twabikoraga turi gucukura ibijumba, ni finish, kurangiza ibijumba, kurangiza kwiga imyuga. Kurangiza kubiga. Oya. Kujya biva. Nimba mbibagiwe ntari. Twasize muri runo. Muri runo. Abandi babazi ibibazo. Ntabwo afite ibibazo. Twarangije twese nibyo Mwese kwiga. mwarangije. Kwigisha ahubwo ahubwo amasomo. Amanika hajya gusenga ni umwuga amanika. Gusenga. Ndetse buriya Bategeka kwiga. Amanika menya nawe. Gutya hano ngaho tugiye kwiga umwuga wo kudoda imyenda. N'abasore se badoda imyenda? Cyane, imyenda, inkweto. Mushaka mwana kwiyandikisha gukanika Turahita imodoka. tubona. Abanyeshuri. Yaranacitse, ndahita niga kuyidoda inkweto. Icara rero. Izajya idoda inkweto se? Yaracitse rero re. Hari izidoda inkweto, hari n'izidoda imyenda. Byose birahari. Mushaka mwakwiga gukanika, mukajya mukanika imodoka nta kibazo. Ubu noneho babajya amashini ababwira ko mukanikiye ko nta cyizere. Hari umuntu wize imodoka agiye kuyikanika imugwaho, iramuryamira, arapfa. Nimubwire kuva mu nimubwire. Iki gihe kivuga ikibazo ibyo byo kudoda nkari bibi wakwigisha ibyo. Ushaka kwiga se ibiki? Uteka ukanaruranye. Betire tubanze kwiga guteka. Guteka. Muzane umuceri. Muzane duteke. Umuceri. Tunabike. Inyama. Tunabike. Mbese ubwo Rero mwumve babwire muri njye sisiteme najya ndeba ko baduhaye. bihiye gusa. Muri sisiteme baduhaye guteka ntabwo. None ko bitarakunda? Nitereka nitaye. Oyicara, turabyumvikana, turabyumvikana, tubikore. Dukora indege n'imandazi, twiga guteka amandazi. Ndetse siko buriya afite indege bakora wo gutwara ino ndege. Oya, ni indege zo kurya. Bari kuvuga za Ndetse mujye mwaba bafite Zo guteka mu mavuta sha. Oya. Cyane za ndege ziguruka. Ni indege bakora zo kurya. Zo kujya bashyira mu nda se. Iyi barazijya, ariko yakwicira ndege. Iriya ndege ingana kuriya wayarya ukabaho? Oya. Iyo kurya. Ukayijya gutya n'amapine. Metere wakuba. Reka batakwirukana, mukomeze. Metere wanyemerera nkabasobanurira ku ndege. Hari basobanura. Indege bo tuzajya tuzikora, ariko iyo uyiriye uraguruka. Tuzajya tuguruka. Nujya utekereza kujya i Kigali, nujya utekereza kujya i Kigali, uzajya ujya ku ndege, nurangiza uhita ugira ngo uguruke uguruke re. Mu nda habagamo ikibuga cy'indege. Iyo iriye niho ituriza. Ingorane. Mu nda habagamo Toma. Habamo pariki. Habamo pariki. Habagamo parikingi. Nese nguraga ngahe ngo nanjye nzayigurera? Kure ndebe kumva biragenda. Kiriya twaje kwiga kuzikora, si uzazigura nawe iwanyu wishyuye wakira. Muceceke, baracyababwira ariko. Izo ndege muri izo ndege ndi kubabwira zikozwe mu ifarini, igitunguru n'urusenda. Oya, umva nyine. Rero izo barazirya. Umva nyine, oya, umva nyine. Zimeze. Umva metere, ntabwo twafatanya twese ubwenge bwacu tugakora izajya itujyanira Rubavu? Oya, ibyo ntabwo byabaho. Tukayigurira n'aho kujya igwa nyine. Ntabwo indege zo kurya mukajya muzicuruza namwe mukabona ntari ibyo byo gukora indege tubyihora twiga izo myuga zo kudoda nizo utarimo kujya naho naho. Mbega kuza turi kuri pfuma. Njye mbabwira, njye nditaye, ndabona meteresi nawe nta bwenge afite. Ntabwo. Mbega kuza Meteresi ari kujya kukure. Nipite. Ariko ito. Nipite ko gusigara hano mwanuza. Indege zo kurya ariko Indege zo kurya. Twarushe no kwicara. Reka kwita. Ye gashuhe nikomeze tunganyije ubwenge. Yiga abashaka kudoda. Ziba mama. Musigare hano mwanuza. niba ari izo kurya ngenda sigara. Ntari bicarira. Ukuntu bitagira ubwenge mba ukuntu biba Izo kurya byifashe. ntabwo ari izo kurya. Mwareka mukaza tukajya kwiga kuri iri shuri ry'imyuga bo bakora indege. Bakora indege.